nyine nkikigera mu nzu ti nubundi uranyizaniye nubundi uruwanjye naho uzajya turacyari kumwe abarafunze arambwira ati nubundi urama nutama naguva hano naye nashyushye mvuga ati ngiye mu cyaro ngiye kureba mama wanjye ngiye kumureba mubwira inkuru nziza ko nabonye undi musheri ngiye kubana nawe niyo mpamvu mvuga ngo icyawe naho kijye birangije ubwo ngubwo ndagenda arafunga amaze gufunga ambwira ati koko papa nuru afite imanga yarafite uwo mukuru wanjye babyaranye imanga ambwira ati papa nuru koko ubu ibyo wankoreye ubu ngubu urabyirengagije ubu ugiye kongera umemukire koko icyo gihe noneho uri ku myaka ingahe nari maze kugenda nkura ndi gusatira 20 na ubwo ngubwo arambwira ati mbese n'ubundi rega nawe urankunda yaba utankunda simba naguhamagaye ngo nawe uze ndakumbwira ati jye singukunda jye naje ngo unume nk'uko n'undi wese yampamagara akanuma birangije n'ubundi bya bintu byabaye arongera aramatiriza n'ubundi biraba nabwo se yongeye uretse gato yarongeye gufata ku ngufu inshuro ya kabiri none se reka nkubwire wenda ndaguha urugero ndagusuye urambwiye ngo urama ndawe ati singuha nkomeza mbitse imbaraga ngo singuha wowe none uhorahatirije biba ngombwa ko n'ubundi ndusha imbaraga ndaguhaye ubwo urumva atari ku ngufu n'ubundi se mwaryamanaga rimwe cyangwa ngo mwarongeraga mugasubirana ubwo nimba tubareye abagaranyije akambere byabaga bihuraho ngo ukahita uhaguruka uhita ugenda kabagara ako kandi noneho wagira ngo sinzi n'ibyo Imana yashakaga ako twakoraga niko kavagamo umwana n'ubundi kuko ako kanya n'umuntu nahise ntwara indinda yundi mwana wa kabiri wiwe kandi uwa mbere gufashe ku ngufu aravutse n'uwa kabiri gufashe ku ngufu na waravuka ehego ko nyagasani mva ni hatari birangije n'amarira menshi mpamagara musaza wanjye nabizi ko bakomunikana n'ubundi bo bakundana basanzwe bakundana bo yari yarangije kubisegura aho baranamwakiriye iwanyu ubwo barambwira ati se koko Fani ubwo kanya banyitaga Fani bararihinaga mwaba Stefani ubu ngubu koko nimba n'ubundi mwabikoze wagumye hamwe akagutunga akakubwira akagukunda wagumye hamwe akagutunga ko n'ubundi kuba muri Kigali ubundi uziruka ukubitane n'undi agutera inda usanga ubyaye abana badahuje amaraso bagiye birirwa bakubaza bagutesha umutwe ngo papa wanjye ninde ndabasa ubundi koko ubu maze kongera kuryamana wallahi ndarahira ko uwo mugabo ari we narinzi kuva mu bwana bwanjye no kugeza izo saha reka nongere ngo ikaze ukunda kureba ibiganiro byacu kuri Musana TV reka nkubwire ngo aho uherereye hose amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe uyu munsi rero muri episode ya Today mu gitabo cyacu bita The Story Book tukaba na none turi kumwe na Jari amakuru y'iminsi urashima Imana na n'abantu bakeye se ushima mu basi muri abo abantu barimo ubushima n'abantu bameze gute abushima nyine ni abantu badahuma kumfasha mu buzima ndimo aka kanya reka nawe ngo uhikaze kuri Musana TV reka nanabwire umuntu ugifungura kino kiganiro kuri Musana TV nakomeze kubana natwe kugeza igihe kiganiro kiraza kuba kirangira ikaze Jari urakoze cyane Jari duherukana ubuhamya bwawe twari tugeze ahantu nyine wari umaze kubyara ariko ndagira ngo nyine umuntu utarakurikiranye ikiganiro cya mbere twongere tumuhere mu mizi mu kiganiro cya mbere twakoranye nge nawe ubundi Jari ya ni umukobwa umeze gute Jari ya ni umukobwa uteye gute ese Jari ya ni umukobwa wakuriye mu buzima bumeze gute Jari ya ni umuntu ukunda ubuzima bworoshye kandi akaba umuntu udakomeza ibintu Jari ya ni umuntu utajya ugira inzika muri we Jari ya ni umuntu ukunda abantu yego Jari ya nuko nuko nguko ate umuntu dukurikije ubu ngubu namaze kubyumva none Jari ndashaka nkwibarize twinjira mu nkuru yawe neza ugiterura umwana wawe ibyishimo byagusanze gute cya giterura umwana nyine narishimye cyane ndishima pe kuko ibyo naciyemo mutwite byari bibi cyane ariko nyimara kubona kize ku bibero nashimye Imana nabyaye umwana mwiza w'umukobwa ubagize imyaka 11 afite 12 ari kwiga nawe ari kwiga ariko nyine birandushya cyane ariko kubera Imana aracyakomeje kwiga mu buzima
mu buzima butoroshye turimo ariko aracyabasha kwiga ndashimye Imana. Dukomeze mu nkuru yawe rero. Icyo gihe ukimara kubyara n'ukuntu bari barakubwiye ngo wararozwe ntuzashobora kuzabyara. Ese wa mukuru wawe Burundi mwakomeje kuvugana cyangwa ubuzima bwahise burangira aho ngaho? Ndagira nyine twimbike mu nkuru neza tuyikomerezeho dukomeze n'ibindi bice tugeze natubwiramo. Mukuru wanjye nago twakomezanyije kuko yarakibabaye cyane. Mm. Twagomeje guhangana nyine kuko yahise afata nk'umwanzi. Ubuvandimwe ubwo nago bwari bukirimo yafashe nk'umwanzi we ruharwa. Ubwo nabonye ko afashe nk'umwanzi we ruharwa nanjye mitamo guceceka nyine ndiyakira gusa byose nyine mbyereka Imana. Kubyereka Imana iwanyu noneho mama we yakwishimiye gute yakimana kubona ku mwana je cyangwa mukuru we watubwira kujyanye kwa muganga ngo byagenze gute? Mama wanjye ukuntu yabyakiriye neza kuko n'ubundi muri ubwo buzima nayo mbayemo nyitwite n'ubundi niwanyitagaho niwarabashaga kumpa icyo nkeneye ndanabimushimira cyane. Gusa namaze kubyara nawe nyine n'ubundi mbona ibibazo n'ubundi n'ibya bindi. Gusa abagira neza nibigeze bareka kubaho. Nahuye n'umugira neza aramfasha pe. Ndabyibuka yampaye ibihumbi icumi. Icyo gihe ibihumbi icumi koraga ibintu byinshi muri ibyo bihumbi icumi numvaga yarafite agaciro kanini. Yaje kumpa ibihumbi icumi atagendeye ngo narabyaye ngo ndasa nabi kuko nanjye nasaga nabi nanjye nanirebaga nkabona nsa nabi pe. Gusa we ntiyagendeye kuko nasaga we yashyize. Icyo yabigoye we yaraguciye kiza. Ntacyo. Ntacyo nyine nk'uko mvuga ngo abagira neza bahozeho nawe ntabwo yabivuze ngo ndamuci iki kwa kundi uvuga ati reka mfatirane uyu mukobwa muri ibi bibazo arimo ndebe ko namugeraho ariko wese icyo yaragambiriye icyo yaragambiriye kwari ukumfasha byari kugufasha. Ubuzima rero bwaje kugenda gute kuko watubwiye ko ufite uri mama w'abana batatu kandi uri kutubwira umwana umwe wenyine abo bo noneho abandi babiri bo baje gute waje guhura n'undi mugabo murashakana ubuzima bwawe bwaje kumera gute nyine? Ubuzima bwanjye rero mba mbona ari gatube gatoki burasekeje. Gute nibyo tugeraho nyine tuganiriza abakunzi bacu bo kuri musanze. Nkikimara gufata ibyo bihumbi icumi nari umukobwa uzi ubwenge nubwo nafite imyaka 17 ubwo nari maze kugera muri 17 ariko ubuzima bwaranyigishije kuko nari maze kubyara ubugoryi nari mfite bwahise bunjiramo. Ibihumbi icumi narafite ndavuga ati singiye kubyinezezamo ngo nguremo icyo nshaka cyangwa se sinari nirengagije ko n'umwana wanjye afite ibibazo adafite imyenda cyangwa adafite icyo kurya kihagije. Ntabwo ibyo nabitekereje ahubwo narebye inyungu ziri imbere z'uko yazafasha mu gihe kizaza. Ibyo bihumbi icumi narabifashe njya mu isoko ntangira kurangura inyanya ndangura intoryi imineke ibintu by'imbuto ndabirangura nshyira iwacu mu gakaritse nyine kari gahari nacuruzaga nimugoroba kugira ngo mbashe kubona icyo umwana wanjye arya. Nararanguraga nkacuruza bikagenda nkabasha kubona amata y'umwana nanjye nkabasha kubona amavuta yo kwisiga n'ay'umwana ubuzima burakomeza ariko nyuma yaho n'ubundi biza kumombana birahomba n'ubundi nafite noneho basi n'unzamura ubuzima burancanga cyane gusa bwaracanze sinakwiyandarika kwa kundi uvuga ngo ngeze ahantu habirekana iyandarike mbona icyo nshaka oya Yesu uko nabayeho mu buzima nari mbayeho na mama uko yari ameze nabashije kugira uko mbwitwaramo nta muntu mbonye nta muntu unesheje agaciro. Ubwo byaje kwanga hari mukuru wanjye afite hano i Kigali nawe bakajya bamuha amakuru y'uko mbayeho akumva biramubabaje cyane. Umwana yari amaze kugira amezi abiri basi murumuna wanjye ko ari kwandagarira mu cyaro uwamuzamukana areba ko namushyira ku murongo. Yaramfashije arampamagara arambwira ati ko ushaka kuza i Kigali ko ukaza tukabana mu rugo ntabwo nta mugabo yari afite yari we wenyine. Ndagenda tujya kubana atangira kunyondora anyitaho pe n'umwana wanjye amwitaho umwana wanjye aragenda arashisha nanjye nangira gusa neza mbona ko nangiye kugaruka mu buzima. Ubwo ariko muri kwa kujya iwiwe ntabwo ibibazo byanjye byari byararangiye kuko wandogaga n'ubundi yari akindoga. Ubwo naragiye ndahaba ariko mukuru wanjye akajya ambwira ngo ujye usenga ibibazo ufite bizashira nkavuga ati yego nza kuyoboka mu idini ry'abarokore nkajya njya gusenga mu barokore. Noneho icyaje kunangaza kikananira ubwoba najyaga kuryama nkaryama nyine meze neza nkajya kuryama mfite umusatsi nabyuka ngasanga nta musatsi mfite nkagira ubwoba bwinshi cyane nkavuga se ninde wanyweyeho umusatsi bikancanga.
Ninjoro waryama wabyuka ugasanga bakogoshe. Banyogoshe perokoke. Natashagara ndiyogosheje. Ko byari ibibazo nyine byari bitagahinda. Ngira ubwoba cyane ariko nkakomeza gusenga nabibwira mukuru wanjye akajya ni yayandi yanjye ngariko wajyureka gukabya mu mashadiya ubwo ni gute buru umusatsi ndamubwira ati rero mukuru wanjye nze kunyizera nzabikwereka. Wese ntabwo yabibonaga. Nyina we yanga akagira ngo nijye wabyikoze ndashaka nyine shaka kumwereka ibintu bitabaho gusa sije wabaga wabyikoze yego birangije ubwo mukuru wanjye umunsi umwe n'ubundi musatsi watangiye kumera ha handi n'ubundi bogosha abarunye baza barahuka kura kuko bawukuraga ahantu hamwe mu misa ya gutya bakawukuraho nkajya gusenga nkavuga ati mana nimba ukorera mu bantu bakereko babone n'ibyanjye yewe ubwo naragiye gusenga hari umumama nasengeraga mu cyumba nimugoroba saa 12 najyaga mu cyumba icyo cyumba nasengeragamo hari umumama nyine wari wakijemo arambwira ngo ndashaka umuntu witwa Msajya Maria Epifania ubwo ngubwo izina ry'abasilamu bari baranyise ni Jari ariko namaze kuva i Burundi mbonye ibyo mukuru wanjye ankoreye kandi byitwa ngo ni umusilamu usenga ndavuga ati abasilamu reka mbe mbabitse ubwo umumama araza arambwira ndashaka ese ku ndangamuntu ufite hereze hari izina ry'ababyeyi Msajya Maria Epifania ubwo birangije uwo mumama arambwira ndashaka umubyeyi ufite umwana umwe yitwa Msajya Maria Epifania arahari numva ni njyewe kuko birenze ibyo barakore bibaho wallahi bibaho bibaho nubwo abantu babipinga ariko gihe narabayemo bibaho baramamagara numva ni njyewe nyine nditaba ngo Imana yakunumyeho umutima tubwo yamasengesho maze iminsi isenga ntiyakoze akazi ubwo arahamagurutsa ntabwo yambwiriye mu ruhame yaranyongoreye arambwira ibibazo ufite ndabizi waje ahangaha ushaka igisubizo Imana yakunumyeho yanyeretse ko umusatsi wawe wihora wibaza ahantu ujya umusatsi wawe uri mu barozi uri mu bapfumu ngira ubwoba bwinshi ndamubaza none se mu bapfumu wageze yute ngo hari umuntu mu muryango wanyu uri kukuroga nta kindi kintu natekereje nahise nibaza nyine kuri wa muntu dufitanye ibibazo twagiranye ibibazo kuko yari amaze kumwana uwo mu muryango ubwo ngubwo birangije arambwira ati ariko hamwe no gusenga ugiye gukora amasengesho y'iminsi itatu utaryutanywa uwo musatsi wawe wawutwaye uzamupfira ubusa kuko wawe ujyanye arashaka kusara ukangara mu muhanda ugatora amashashi ubwo ngubwo ndavuga ati se mana yawe tukiri aho ngaho jaye ndashaka nkubaze none se uwakogoshaga wabaga uri kumwumva cyangwa ni amadayimoni yakogoshaga nkubwiye ngo naramwumvaga nabamubeshye sinamwumvaga kuko no kuryama nararyamaga nkabona abantu bandi hejuru n'amacumu ubuzima bwarangoye cyane ubwo ngubwo aramaze kumbwira ati ugiye gukora amasengesho y'iminsi itatu naragenda yakora n'ubwoba bwinshi ndavuga ati ninyica isezerano Imana yampaye rirangirika reka nyakore niyirize nsenge nk'uko Imana yabinsabye naragenda asenga ndasenga iyo minsi itatu ndayisenga ariko mukuru wanjye afashe ambwira uzajya usenga uzajya ufungura hari icyayi hari buri kimwe wowe ujya wiyiriza uzaza ubona ibyo kurya nimugoroba mukuru wanjye ntacyo yari abuze pe ubwo umwana niko ari kugenda akura umwana wanjye yarabayeho neza umwana wanjye yarasukaga umwana wanjye yamwitaga akamugurira amavuta meza umwana aragenda aratoha avuga ati mana ushimwe ko umwana wanjye basatekanye yego birangije ubwo ya masengesho narayarangije nsubira gusenga barambwira ngo icyifuzo cyawe cyageze ku mana wa musatsi aba wufite humura ntacyo uzabamarira ibyo bazakora byose bizapfa ubusa ndavuga ati mana uhabwe icyubahiro nera haleluya inshuro zirindwi ubwo ngubwo birangije ndataha ariko nyine kwa kurengwa nabi nangiye kuzamo nanjye nangira kubyibuha nangira gusa neza nibagirwa bwa buzima mvuyemo nibwo naje kwandika iletere nsezera mukuru wanjye mvuga ati ntabwo nishaka kuba hano ndagiye yewe none se tukiri aho ngaho wumvaga ufite ahantu ugiye kujya cyangwa wumvaga kuko nyine umaze gutera neza wongeye kugaruka mu bwiza n'ubundi uzabona n'ubundi n'abazagutunga ko umukoro yagutungaga hagati aho ngaho rero twibagirwa vuba pe hari igihe tubona umubiri twambaye tukabona ni byose kuri twebwe ariko siko kuri naje kubona yuko nyine maze kumera neza maze kwandika urwo rupapuro gusa sinajyanye umwana namwandikira urupapuro musaba yuko yagumana umwana n'ubundi akamwitaho nk'uko yagomeje kumwitaho gusa hari umukobwa nyine w'inshuti yanjye twajyaga tuvugana kuri telefone akambwira yuko hari akazi ko mu rugo yamboneye ndabasunda akomeza kuba kwa mukuru wanjye nta mafaranga yanjye mfite ku mufuka kwa nini reka njye muri ako kazi yego
naramwandikiye saa kumi n'ebyiri za mu gitondo umwana muha igikoma n'umugati ndasezera mfata igikapu ndagenda namubwiye yamwandikiye urupapuro gusa mukuru wanjye byaramubabaje cyane gusa ndamushimira ko umwana wanjye atamutaye cyangwa amusubiza mu cyaro kwa mama aho namukuye yarakomeje amwitaho nanjye njya muri ako kazi ko mu rugo ariko sinibagiye gusenga kuko n'ubundi nkikigera muri ako kazi ko mu rugo nahasanze ari abarokore n'ubundi mbasaba yuko bajya banyu mu mwanya ngo wo kujya gusenga nabo banyakira neza bamfata nk'umwana wabo mbaho neza naho pe nagendaga mu modoka njya ku ishuri ry'abana ngagaruka mu yindi aho ati rwose ubuzima nasabye nkanira buma ubwo birangije nyine ndahaba ndahakora nakoreraga amafaranga 15,000 ndahakora gusa amafaranga nta kintu yamariraga ariko wa mugabo twabyaranye hagati aho ngaho sinzi aho yakuye nimero yanjye akajya mama amagara ambwira ndacyagukunda mukuru wawe yarananiye uko mwaryamanye nubundi bivuga ngo nukugufata ku ngufu yakubwiraga ngo aragukunda wowe waramukunda nyine nge ntago namukundaga ntago namukundaga kuko nubundi ibyo byabaye byihuse nta rukundo rwari rurimo aramamagara arambwira ati hari umuntu wampaye nimero yawe kandi rwose ndabizi ko naguhemukiye pe ariko ndacyagukunda nkamuca amazi nyine nkamubwira ati urankunda se nge byo ntago bindimo kuko nge ntago nkwiyumvamo ntago ngukunda birangije ndiko ndakomeza ndikorera nza kuhahura n'undi musheri arankunda asaba yuko n'ubundi namugeza ku babyeyi banjye akansaba tukanakora n'ubukwe ariko nyine muri bwa bugoryi bwanjye nyiri umwana nkumva nibyabaho nkumva umuntu nkanjye w'umwana nanjye nakwambara ikanzu si kambera nkumva si ibindi mo hari umukecuru ugeze ku nteta arambwira ngo irakanzu ngo buri wa gatandatu ngo ntawe irakanzu itabera niyo waba ushaje ngo irakanzu umwere irakubera njye ibyo sinabyitayeho ndamvaga ko itambera agiye mu myaka yanjye 18-19 gure birangije ubwo narahakoze n'ubundi wa murengo gusa barankunze abo bantu kuko nasanze ari abantu beza abantuze gusenga narabatirizwa mbayo sibitaye ngo ndi umukozi wo mu rugo ngo ibiki banguriye ikintu cyose nashakaga ndabatizwa mbatirizwa muri ADPR hariya Saint Joseph maze kubatizwa nyine nza gusezera sezeye ubwo kubera uwo mugabo twaryamanye n'ubundi aturanye n'iwacu Butare aza kumpamagara ambwira ati basi se kutankunda kubizi ko ababyeyi bacu basangiye wambabariye ugaca mu rugo nkagutuma nkaguha amafaranga ugashyira mama wanjye ati nta kibazo ubwo n'ubundi azi ko yakosheje akaba ari gusaba imbabazi nta kibazo reka ngende mwumve ubwo mukuru wanjye yari yaranyanze uwo nasigiye umwana yarabonye ko ndi icyomanzi nyine nashaka gutuza gusa sinabikoreye ubwo manzi njye nashakaga inuza amafaranga yanjye nanjye nkumva ko mfite amafaranga yagira icyo afasha mu buzima buzaza ubwo naragiye njya kureba uwo mugabo nazi ko ubwo nanone nijyanye mu menyo ya ruhamba naragiye arambwira ati rero waciye amazi ubwo ngubwo yabaga nyine ahantu ha wenyine kari akazu kari hirya nta bantu bari baturanye nyine geto nyine y'umuntu kuko yamaze gutandukana n'umugore we nawe ava i Burundi aza mu Rwanda ndagenda nyine nkikigera mu nzu uti n'ubundi uranyizaniye n'ubundi uruwanjye naho uzajya turacyari kumwe abarafunze arambwira ati n'ubundi urama nutama naguva hano nawe nashyushye mvuga ati ngiye mu cyaro ngiye kureba mama wanjye ngiye kumureba mubwire inkuru nziza ko nabonye undi musheri ngiye kubana nawe niyo mpamvu mvuga ngo icyawe naho kijya birangije ubwo ngubwo ndagenda arafunga amaze gufunga ambwira ati koko papa nuru afite imanga yarafite uwo mukuru wanjye babyaranye imanga ambwira ati papa nuru koko ubu ibyo wankoreye ubu ngubu urabyirengagije ubu ugiye kongera umemukire koko icyo gihe noneho uri ku myaka ingahe nari maze kugenda nkura ndi gusatira 20 na ubwo ngubwo arambwira ati mbese n'ubundi rega nawe urankunda yaba utankunda simba naguhamagaye ngo nawe uze ndakumbwira ati jye singukunda jye naje ngo unume nk'uko n'undi wese yampamagara akantuma birangije n'ubundi bya bintu byabaye arongera aramatiriza n'ubundi biraba ntabwo se yongeye uretse gato yarongeye gufata ku ngufu inshuro ya kabiri none se reka nkubwire wenda ndaguha urugero ndagusuye urambwiye ngo urama ndavuga ati singuha nkomeza mbitse imbaraga ngo singuha wowe none uhora hatirije biba ngombwa ko n'ubundi ndusha imbaraga
ndaguhaye ubwo urumva atari ku ngufu n'ubundi se mwaryamanaga rimwe cyangwa ngo mwarongeraga kugasubirana ubwo nimba tubare yabagaranyije akambere byabaga bihuraho ngo kwita guruka itugenda kabagarako kandi noneho wagira ngo sinzi n'ibyo Imana yashakaga ako twakoraga niko kavaga mu mwana n'ubundi kuko ako kanye n'umundi nayo se ntwari ndinda yundi mwana wa kabiri wiwe kandi uwa mbere gufashe ku ngufu aravutse nuwa kabiri gufashe ku ngufu na waravuka ehego ko nyagasani mva ni hatari birangije namarira menshi mamagara musaza wanje nabizi ko bakomonikana n'ubundi bo bakundana basanzwe bakundana bo yararangije kubisegura aho baranamwakiriye iwanyu ya ubwo barambira ate se koko fani ubwo uko kanya banyitaga fani bararihinaga ngawa Stefani ubu ngubu koko nimba none ubundi mwabikoze wagumye hamwe akagutunga akakubwira akagukunda wagumye hamwe akagutunga ko nubundi kuba muri Kigali ubundi uziruka ukubitane n'undi agutera inda usanga ubya yabana badahuje amaraso bajye birirwa bakubaza bagutesha umutwe ngo papa wanjye ninde ndabasa ubundi koko umaze kongera kuryamana wallahi ndarahira ku uwo mugabo ari we narinzi kuva mu bwana bwanjye no kugeza izo saha nabo bandi bose baneritaga Ntabwo mwabaga mwaryamanye kwa kundi umuntu aguhamagara ndagukunda nanjye ndagukunda narashize urumva ukamubeshya gusa nawe undi muntu nari narabonana nawe ubwo ngubwo aba basaza banjye barabinyumvisha banyumvisha uko nankunda kwa kujya mu ntara se nagiyeyo nahise mbyihorera imiryango iraterana abasaza ariko mama wanjye we ni yarabyishimiye kuko we ni yanabijemo ibyo yagiye kumva yumva ngo turabana ubwo ngubwo nyine turabana gutyo tubana tudakundana mukuru wawe noneho w'i Kigali we akimara kubyumva ko wasubiranye na wa mugabo wagufashe ku ngufu wari wakwangirije ubuzima kumva murasubiranye we byagenze gute yarababaye arababara na n'iyi saha n'ubu ntago bakivugana kuko yarababaye pe noneho ubwo ndavuga ati si ubundangara muri Kigali mbigenze ne nabanye nawe gutyo nta rukundo rwari rurimo ntangira mu Butare ntago twabaga i Butare byatangiye turi Burundi turaza tugera mu ntara twese tuvayo nza hano i Kigali nawe arahansanga n'ubundi twongera dukubitanira hano i Kigali mbega ugiye kujya mu cyaro yaguhamagaye ari i Kigali ngo agutume iwanyu njyewe njya ikuza i Kigali we yari akiri Burundi akiri mu bibazo n'uwo mugore wiwe bari bamara gutandukana umugore aramwanga aramukatira biba ngombwa akava i Burundi aza mu cyaro aje mu cyaro asanga asingi hari naje i Kigali nawe ati ndi umugabo wo kuza i Kigali nawe ubwo nawe abaraje ubwo n'ubundi buzima twongeye kubuhuriramo twisanze hano i Kigali twese yego ubwo ngubwo nyine tubana banyita mushiki we kuko nari akana gatoya nawe akabaho hangayitse kuko yari azi ko atazanunga kuko abantu bankundaga bari benshi gusa sinabihaga agaciro kuko n'ubundi kuva mu buto bwanjye ntabwo nitaga ngo uyu muntu arankunda cyangwa uyu muntu nagankunda gusa bankundaga nyine bakabishyira mu bikorwa barafashaga bakama icyo nkeneye nta n'ikindi kintu bagendeyeho ubwo ngubwo narahabaye nangira kubona nkavuga ati si ubu nzabana n'umuntu nta mamavuta nta mipuderi nta byi nzabaho gute koko kandi igihe ni umuntu wikundiraga kwiberaho ubuzima bwiza muri bwa bufaranga bwanjye buke nari mfite nuvuga ko nakwisiga amavuta ngasa neza nkaba mfite agapuderi kanjye aho hafi nkumva nyine nabaho neza nsa neza ubwo ngubwo nawe mbona atangiye kwihiringa gusa nakagenda nyereka urukundo pe nkabona ari kugenda nkunda ase turikira aho ngaho ubundi ni gute umuntu kuvuga ngo akagenda nyereka urukundo urukundo umuntu arwereka gute umuntu bari kumwe nyine kukwitaho wenda avuga ati reka nguhe kano kantu ukeneye cyangwa se nkuganye nyine hari amagambo umuntu agenda akubwira akumva kari mu rukundo akumva arimo aragenda nagusaba imbabazi z'ibyo yagiye agukorera nangira kumva nyine ariko cya gikomere ngiye kikanga kumvamo najya no kuvuga ngo ndamukunda nkahita mvuga ati si ubu ndamukunda mbihereye hehe ariko nahita ntekereza yuko mfite umwana wiwe mfite n'uwundi yanteye mfite inda mu nda n'ubundi kuko bakimara kumbwira ngo tubane n'ubundi kwa kwezi kwarashize nongera kumva n'ubundi ufite ibimenyetso nk'ibyo nari mfite ku nda ya mbere ndavuga ati ubu naratwise nyine nakundi maba muri urwo rugo gutyo nyine numva ko ngomba kugumana nawe ubwo twarabanye umwana aravuka tubana mu miguruko n'ubundi nta rukundo rubirimo gusa wanyereka kankunda ariko gye narabyihizemo byaranze ubwo turabana pe noneho birangije mukuru wanjye atangira kujyamo amagara akambwira se umeze ute urugo rwawe wa wundi w'uwo mugabo n'ubundi umwe w'i Burundi nanjye rero nkamumenera amabanga
ko numva ko mukuru wanje nubundi ubwo byarangiye kuko yatangiye kumvugisha mbaza ngo bimeze bite numva ko nyina ari urukundo afite nange yarazi kuri kubona n'uwo mugabo we cyane amakuru aragenda yari yaramugezeho ko turi kubana umugabo yarambangamiye mana yanjye akajya noneho nanavugana n'umuntu kuri telefone akabigira intambara nkanakubitwa atangira no kunkubita abantu basura urugo nzarubishobora gusa nyine kuri kwa kumenyera ukuntu mbayeho nibyo naciyemo nkavuga ati kama mbaye reka ndugumemo ku mutekano w'abana banjye ubwo umugabo tubana gutyo mukuru wanjye ndavuga ati se ko mfite umwana mukuru ni gute nakongera nkisubiza wa mwana wanjye ko numva mukumbuye ariko buri umwana nagiye kumwiba rongera ko rikosa rya kabiri rongera ngo rikosa rya kabiri ngize kubusiga mukuru wawe ari kugufasha ugize none no kujya kwiba umwana none se reka nkwibarize nimba waragiye kwiba umwana kandi umwana yarageze mu gihe cyo kwiga kandi kwa mukuru wawe akaba afite ubushobozi we wumvaga yuko uwo mwana uzabasha kumwitaho koko nari mukumbuye cyane urabizi umubyeyi n'umwana kuno kandi wari ufite undi mwana wa kabiri nari mufite ariko ataravuka kiri mu nda none se kuki ubundi utajya kujya urundi rero kuno ari kubigenza ari kubwira mukuru wawe ati mbabara basi ngenze nsura umwana wanjye mongere ngende ntago na ibyo nabitekereje navuze ati nubundi ngiye yo ntawe yama reka numwe sinagiye mu rugo rwe twabigambanye na musaza wanjye tuvukana acungagiye ku kazi aragenda aramwiba aramunzanira ubwo amunzaniye aramuzana ngo ngubwo nyine mukuru wanjye abyakira nabi gusa nyine uwo mugabo nyine nawe natangiye kubona atangiye kufata nabi ndavuga ati se nzabigenza gute ntangira kwikorera rwa kofi nkajya nyine nkora rwa kofi kugira ngo ninabyara sinzahure n'ibibazo bindi nahuye nabyo icyo gihe kindi ubwo ngubwo nagiye ndakunkora rwa kofi nkajya mbona udufaranga duke duke two kugura amavuta y'umwana ako gusa w'icyo yamfashaga we yarangaburiraga pe yari amahiraga nkarya ariko nta kindi kintu yamfashaga ibindi byose narabyimenyeraga biza kugera igihe none hadashaka ko njya mva mu rugo fatwa nk'ifungwa nyine n'izi saha tuvugana ubu ngubu turacyari kumwe ariko uko tubanye ntabwo tubanye neza icyo ndi gushaka niko nshaka icyo gukora nanjye nkagira icyo nimarira nagendeye ku mugabo kuko n'ubundi we ntashaka ko ngera ku byiza ahubwo abashaka ko nsubira inyuma ubwo ngubwo ntabwo utese tukiri aho ngaho nyine impamvu mvuga ngo ntabwo ashaka ko ngera ku byiza ni uko mubwira ngo ngiye gukora akazi akabirakariramo ngo ntabwo ashaka ko mva mu rugo akabifata ukundi ngo kubera iki simbizi nyine bwo ni kwa gufunga umutwe nyine nkikorera natitaye ngo arabishaka cyangwa ntabwo abishaka ubu nk'umuntu wenda ukurikiye kino kiganiro akaba yumva ko yagufasha ese uramutse ugize ibyo ugezaho uzatandukana n'umugabo rero abana bawe wenyine cyangwa muzagumana koko we n'ubundi yaravuze ngo nishaka gukora ibyanjye nzaba ukwanjye n'ababukwe nanjye rero gushaka inyungu z'abana kuko abana barimo barakura ndimo gushaka ko baniga kandi bakagira imibereho myiza aho kugira ngo asubize inyuma muri iki gihe tugezemo gukora ni ukurya aho kugira ngo asubize inyuma mu byo nshaka jyewe yambwiye ngo cy'ukwawe nanjye cy'ukwanjye njye nabonye ikintu cyo gukora akambwira ati nzagikora mbahangaha namubwiye ati oke sawa reka nkore ikiteza ikizazamura abana banjye nanjye ubwanjye ubwo we niba udashaka ko tubana ubwo nyine uracukwa nanjye cukwanjye kuko n'ubundi ubwo urumva ko nta rukundo rwawe rurimo nta n'ubwumvikane bwaba bwo wa gatatu usuye mwamubyaye gute ako turibukagarukeho tube tugacumbike aho ngaho turaza kumwe ko kuza kukagarukaho tujye ku wa gatatu we byaje gute wa gatatu mfite ubu ngubu mfite abakobwa babiri n'uwo muhungu wa gatatu uri kuvuga ubwo ngubwo nawe nyine uko byagenze n'ubundi uko byagenze kwa mbere n'uwa kabiri ako we ndahamya neza ko natafashwe ku ngufu kuko nari narangije kwiyakira yuko nyine ndi umugore wiwe uwo rwose yaje mu mahoro twaramubyaranye ubu n'umuhungu afite imyaka hafi ine twamubyaranye ku bwumvikane nta gahato kabayemo ese wigeze uboneza urubyaro ese ubwo wabyara abana bangana gutyo n'uboneza urubyaro oya kuko hari ukuntu umugabo ashobora kongera kukubwira akakubwira ati urabona uno mwana amaze gukura reka dushyiremo undi wenda niwe uzaduhesha umugisha gusa bigusabye ntiwabyemera kutaboneza urubyaro ntabwo nabyemera kuko iyo ujya kubyara urebye n'abambere uko babayeho ambwiye ngo simbone n'ubundi ni kwa kugira ngo nyine agukandamize n'ubundi kuko umugabo n'ubundi buriya barashukana yaba kubwira ngo byara n'ubundi ubona n'aba bandi bambere adafite ubushobozi bwo kubarira uravuga ati uyu muntu arimo aranshuka njye rero icyo nahisemo ni uko naboneje urubyaro
mwabyumvikanye ariko kwabyumvikanye kuko namubwiye ati na undi mwana turateganya ndateganya kubyara reka mbanze ndera aba ngaba kuki yumva kunuramuka ushaka kujya kwikorera bizatuma we nawe mutandukana hari izindi ngeso se basa gukeka akavuga ati wenda nugenda ntuzagaruka wenda nukora ibi ngibi bizakumpuza ubona abandi bagabo nihe mpamvu akubwira ngo sinshaka ko wikorera ndashaka ko wicara mu rugo gusa urabona njye ikintu mbombo nacyo nuko abafite ubwoba nawe nta kizere yigirira kuko nimba umuntu akurusha imyaka 8 akabona we aracyakurusha imyaka myinshi akabona uru mwana kuri we abayumva ko nuramukugiye muri ako kazi uzahura nabandi bafite amafaranga nyira bamurusha ubusobozi bakaba bagutwara ukamuta wengiye mbifata nk'ubwo urukundo nyina bagufitiye abagira ngo utamucika gusa iyo ni imyumvire iyo ni imyumvire kuko nubundi byo nashatse kubikora niyo naba nari muri ako kazi nabyo nabikora ariko buriya nubundi utasanzwe ukora ikintu nta muntu wakigushyiramo baratubwiye ngo abagore hari umuntu wa ntiyagasitara arambwira ngo umugore w'umugabo burya ngo basambana guhera saa yine kugeza saa tanu saa tatu saa yine saa tanu umugore yashatse kuguca inyuma guca inyuma njyewe ibyo simbizi kuko ntabwo ndamuca inyuma ntukajye utubeshya rero tujye twisekera ubu tubare uzwi n'umugabo umwe wenyine n'ubu kugeza n'ubu wenda ushobora kuba warabikoze wenda sinavuga gutyo wenda sishobora kuba nanabikoze wenda binacitse ariko nabyo nakoze ariko nta mutima wigeze ubishyiraho nta mutima nigeze mbishyiraho komeze tuganire rero nakubajije ngo hagize nk'umuntu ukwiyumvamo cyangwa hagize nk'umugiraneza ukenera kuguha ubufasha akumva ko yagufasha ukabasha gukora kandi umugabo akaba adashaka yuko ukora wowe muri izo ngamba ufite nto ufite ingamba zimeze gute umugabo ntashaka gukora kandi wenda ari ushaka kubona umugiraneza akaba yagushorera ukabasha gukora ubwo se urumva hagati umugiraneza aragufashije ubashe gukora kandi umugabo ntagashaka gukora urumva wowe ubihagazemo gute hagati aho ngaho byagenze gutyo rero nge nareba igifite inyungu cyane nago nakwita ngo umugabo arabishaka njyewe nakwita ku nyungu zanjye nkareba nuko abana banjye babayeho nafata umwanzuro ngende uko abana urugo rwanjye mbona rumeze cyangwa nanjye ubwanjye ukomeze ndumva ngiye nahitamo gukora wahitamo gukora wowe ukurikiye kino kiganiro kuri Musana TV ukaba ufite umutima ukunda ndaza gupinega hasi nimero ya Jaria niwe waba ufite n'inkunga y'amasengesho mvisha kasenga niwe waba ufite ubufasha bucya ushobora kumufasha inkunga yawe irakenewe niwe wanamanicira ikijana rwose akigurira umwana amata imana ibiguhaye umugisha kandi mwibuke ko muri bibiliya bavuga ngo burya gutanga biruta guhabwa dukomeze tuganire rero ubu imibereho yawe n'umugabo n'abana batatu ihagaze gute urayibona gute mu rugo rwawe sinakubwira ngo ni neza pe ntabwo nakubwira ngo ni neza ihagaze nabi kuko nimba umwana akikubwira ngo ndashaka ikayi kwabura ubushobozi bwo kuyimugurira yabibwira papa wiwe akakubwira ati bwira nyoko kandi papa wabizi neza ko ntacyo nkora nta kazi mfite ubwo urumva ko ntaho wahera ushingira uvuga ngo urugo rwawe rumeze neza kuko n'uwo nguwo w'imyaka inabago izi saha bagomba kuba yiga nk'abandi kuko umwana w'imyaka inaba yiga gardien ariko ubu ngubu tuvugana ari mu rugo ntago ari kwiga kubera ubushobozi ariko hari ikigo cyo nabonye haruguru ku bitaro byo kugatenga bishyura igihumbi umwana akagenda akirirwa yakiga kutamujyanyeyo n'ubundi najyanye icyo gihe byahuriranye kuko n'uwo nguwo wundi w'imyaka 7 yashakaga kujya mu ishuri naba sinabishobora ko najyana y'abana babiri ngo njye mbona ayo mafaranga ibikoresho abizi ko inifomo zirahenda makayi n'iki nabuze ati reka mbanze njyane uyu nguwo mu wa mbere wenda umwaka utaha nzarebe ko mbona ubushobozi n'ubundi uwo muti akaba yajya kwiga hari ukuntu bajya bavuga ngo burya rugo ni ugufashanya kandi iyo ababiri bashyize hamwe ngo Imana irabasanga ntabwo wowe ujya wicara ukaganiriza umugabo wawe ukamwereka ubukene mufite mu rugo ukamwereka ko muramutse nawe ubonye akazi ukoze byabasha kuzamura imibereho n'urugo rwanyu mukabaho neza ntako nagize pe ndamuganiriza buri munsi ariko we ntabwo abashaka kunyi ntabwo anyumva habe na gato niyo ngiye kumuganiriza wandusha umujinya bikaba ngombwa nibyo nateguye kumuganiriza atabyumva nanjye nyine nkahebera urwaje hari ukuntu bajya bavuga nanone ngo burya urugo iyo rukunda kubana kenshi mu makimbirane usanga bahemukiranye ugasanga wenda umwe yishe undi cyangwa undi yishe undi nta kuntu se wowe ujya ubibona ukavuga ati wenda kangandukira umugabo wa mungani ntebe n'urwaje n'undi ko n'undi naruhebye guhera kera
nubundi ndamugandukira gusa ariko se nimba mugandukira we nabihagaciro ubundi yabantu buri abatabana mu bwumvikane nubundi ni haho ndusanga ngo umugore yishe umugabo umugore yishe umugabo yishe umugore ubwo rero nyine je nabiganirije umuryango wanjye urabizi baragenda bangira inama ndikuvuga ati reka shake mibe wende umugabo harijya gusuzugura bitewe nuko buri kimwe aza wenda akakiguha kandi n'ibindi byose ukeneye atanabiguha ariko akavuga ati nijye umugaburira nijye umwishyurira inzu reka mukandamize mufate uko niboneye ariko ndikubwira umuryango wanjye jyewe reka shaka ibyo gukora cyane abo bamfashe nka famiye cyane undi mugiraneza wese yafasha buriya afite icyo gukora akabona uburiye umugabo yabona winjira nawe akinjiza naha hera gusuzugura cyangwa se ngavuge ngo nacyumaze ubwo rero ni mugo rwego nyine ndi gushaka akazi famiye babyakiriye gute ko ubona kenshi na kenshi babaga n'undi wajyaga kumushaka batabishaka famiye yangira inama nyine ababwira ngo amatwi arimo urupfu niyumva gusa ibyo simbi agaciro nyine mbasha kubasobanurira nabo bakabasha kumva gusa nyine barambwira ati wowe nyine tuza nyine ni wowe urwisha igishara rusoma ibintu byinshi gusa nyine ngasenga nkavuga ati ijyano ry'umuntu nyine riba ari ijyano ryiwe ubwo nimba narandikiwe kuzabana n'uwo mugabo nyine nkazapfira iwe cyangwa se nyine tukaba muri ubwo buzima bubi ubwo nubwo byo twandikiwe ariko hari igihe ijyano rihinduka bitewe n'ibitekerezo byawe ufite cyane uko witwaye kuki utafashe ya mbere none ngo wongere usubire handi watubwiye wakoraga kugira ngo urebe hano n'igihumbi wanakurayo barahafunze ubu ni abantu bakihakorera numva ngo bazanye nyine maroba bikora nta kazi kakirimo kuko kakirimo ntabwo nabanyicyicaye mbese nabanyicyicaye ntegereza akazi ngo utagiye se gushaka andi hepfo yawe muri kiriya kigo kindi kiba hepfo yawe ntabwo nagizeyo ni wallahi naragiye mva rwose natanze n'amatangazo ariko ubwo wasanga igihe kitaragera ngo nkabone nangire gukora wagize n'umugiraneza uguha akazi wagakora cyane rwose nese ko mfite amaboko ntabwo nkuze cyane ku buryo hari akazi kananira ubu hari nk'umugiraneza uri kureba kino kiganiro uri kuvuga ati ndaza kuza kukirangiza mpite muhamagara numve kuri kano kazi yagakora nakora ni ukuri nakora rwose nkashira ukubute nkatora ariko urumva kuzawuzanya amakimbirane mu rugo iyo ubibonye byanze ufata umwanzuro none se umuntu adashaka gukora ngo witeze imbere wanamusiga ugahiga ubuzima ugafasha urubyaro rwawe rega umuntu ubura atakwifuriza icyiza nta rukundo ruba rurimo nta n'icyiza aba akwifuriza nyine kuko aba yumva nyine ko yakomeza kugukandagiza ibirenge bye tugaruke rero kugira turi kugana ku musozi w'ikiganiro uriya mama w'i Burundi we noneho yaje kurangira gute kumvaga ko ariwe yaho yaje gutuza kandi yarumvise ko namutwaye noneho n'umugabo byeruye yaratuje yaratuje kuko yari afite mukuru we n'ubundi uba hano mu Rwanda nawe niyo yanyifurizaga ibyiza kuko ndabyibuka n'ubundi njya kubyara uwo mwana wa mbere namuciyeho noneho waca ku ruhande aragenda abwira mama wanjye ngo mutegure imve ebyiri kuko yumvaga yuko ndi buhwane n'umwana hakaza imirambo ibiri ariko kubera Imana n'ubundi nongeye mucaho namuciyeho avuga ayo magambo ngo bategure imve ebyiri namuciyeho neruye ndashima Imana rwose ako nubwo byakenze gute akimbora nyine yaciriye hasi ntiyanarebye umuziranenge neruye yahise acira hasi yaciriye hasi nyine abona ko ibyo kadusoze kino kiganiro ugira ikintu wakwisabira abantu bose bakurikiye iki kiganiro cyawe nk'iki wabasaba ubu ngubu ubu tuvugane ikintu nabasaba bitewe n'ubuzima ndimo inkunga yabo ndayikeneye si ukuvuga ngo nkeneye amafaranga ngo nkeneye n'iki niyo n'uwasenga avuga ati uriya mubyeyi mana agira icyo ukora umuhindurira ubuzima nawe yabafashije kuko ubu ngubu tuvugana ikintu cya mbere ndi gushyira imbere n'abana banjye mfite ubu ngubu tuvugana ndabashakira ibyiza kandi simbashakira ibyiza nicaye nshaka ko wenda nagira icyo gukora ngakora basi nkareba ko abana banjye bakwiga bakarangiza nkareba ko bagira ubuzima bwiza nyine pe rero icyo nabisabira ni inkunga y'amasengesho n'uwagira icyo afasha yafasha pe kuko rwose ubufasha ndabukeneye ni ukuri n'amasengesho yabo n'amasengesho yabo yareka nshimire wari ukeneye kino kiganiro kuri Musana TV reka nkubwire ngo koko nimba hari icyo ushobora kuba wafasha uno mubyeyi byaba byiza basi ugize umutima ukunda ukabasha kuba wamufasha reka nkubwire ko nge mwari muri kumwe na Emmy Atoman reka nkubwire ko ibiganiro byacu kuri Musana TV hari akagaruka bye bye ciao ciao.